Rwanda uzagira ubutabera ryari. Nyene noneho bakandikaho ngo Rwanda uzagira uburenganzira bwa muntu ryari. Bakandikaho ngo Rwanda ihangane nkubaze kuko nta wundi mfite, nta wundi wo kubaza kuko nakabashije Perezida wa Repubulika, hari abambwiye ko nzapfa namugezeho. Uwo mupira nkawambara narangiza nkiyahura ariwo nambaye. None iyo raporo ya muganga barayinsaba, nafite uburenganzira bwo kumugeraho. None se raporo ya muganga ushaka kwenda gute utishyuye ngo umugereho? Iyo raporo ushobora kuyibona kugira ngo ugere ku muganga nuko uba wishyuye, none warangiza ukamugeraho ukawamwaka iyo raporo. None se ubundi Rwanda mwaka raporo iraza isimbure raporo y'akanama k'abaganga kashyizweho na nuza na minisitiri, iyo raporo iraza igasimbure. None urukiko ni nayo mpamvu ni nako rwagendeyeho rubategeka tungora gukomeza mukamuvuza ubuzima bwe bwose. Niba izi miliyoni 100 muzishaka nimuzigumane, nanjye nibazigumane bashyire hasi, bameze uburenganzira bwo kujya Faisal kuvurwa, n'uburenganzira bwo kubona imiti n'igihe noherejwe hanze. Nabyo babikore, nakuvuga ngo amafaranga ngo yadushiranye, kuko nibo bazaba bayamvuje musingi uzaba wayijereye, ntabwo njye uzaba wayaje. Inshuti bakunzi b'Imbarutso Demokarasi, reka nongere kubifuriza kugira ibihe byiza aho muri hatandukanye. Mbahaye ikaze hano ku Imbarutso Demokarasi. Nkuko mubizi tuganira na benshi, tuganira byinshi, tuganira ku ngingo zitandukanye kugira ngo turebe ko twasiga iki gihugu cyacu ari cyiza kurenza uko twagisanze, kandi tugakora byiza cyane, tugakemura byinshi bigiye bitandukanye biba hirya no hino ku isi. Hari byinshi bigenda biba, hari na byinshi bigenda biba ku baturarwanda b'igihugu cyacu. Twe twitwa Imbarutso Demokarasi, tuganira kuri bya bintu tubona bishobora guhinduka, bya bintu bifasha abaturage, tuganira byinshi cyane bigiye bitandukanye. Uyu munsi ahantu turi twaje kuganira n'umwe mu bagabo, n'umugabo akaba yitwa Eric Twagiramungu. Abenshi mushobora kuba mwarabonye inkuru yiwe, mubona ibyamubayeho, abenshi mubyumva ukundi, abenshi mubyumva mu bundi buryo. Uyu munsi noneho turi kumwe nawe muri aka kanya, tugiye kuganira nawe uburyo byagenze kugeza uyu munsi, aho byatangiriye mbere yuko afata umwanzuro wo kuba yajya mu muhanda, na nyuma yaho ndetse na mbere aho byatangiriye kugira ngo abe yahura n'ubumuga uyu munsi afite. Reka twikaze hano ku Imbarutso Demokarasi. Mwakoze. Wisanzure, tugiye kuganira ikiganiro, kandi umuntu uri bukorwaho n'iki kiganiro ashobora gutanga ubufasha bwe bitewe nuko yaba yifite, kugira ngo turebe ko twakubaka sosiyete nyarwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange tutabibagiwe. Dutangira ikiganiro cyacu, ubundi mbere na mbere kugira ngo ujye kugera kuri ubu bumuga, wari umuntu umeze ute, wabagaho mu buhe buzima? Kuvuga ngo mbere yuko njya kugira kuri ubu bumuga, mbere nari nakoraga Minadefu muri Minisiteri y'Ingabo. Niho nakoraga. Noneho ubwo ngubwo nari mfite ubwishingizi bw'impanuka y'akazi. Ubwo bijya gutangira nyine naje kuba mbona ahantu ni umuryango, naho ni ikirahure kirimo cy'urugi, nkaba mbona ni umuryango nyine. Ubwo ngenda niruka cyane, nzi ngo nta hantu nyine ngiye gusohokera, nyine nzi ngo nyine nkuko waba wiruka ubona nta kintu kigutangira imbere. Naje gusekura icyo kirahure cyari kirimo aho ngaho, kiza kumeneka, ndangije nsohoka hanze. Maze gusohoka hanze, ubwo bahise banjyana mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, niho bahise banjyana. None bamaze kunjyanayo, ubwo nuza umukoresha arababwira ati mumwiteho, nitugira amahirwe akaba muzima, ibyo mu mutakazo byose turishyura, nabwo natanaba muzima nabwo turishyura. Ati nta kibazo kijyanye n'ubwishyu, ati mumwiteho. Ubwo baramubwira nyine nazana amafaranga ya kosiyo, nyine amafaranga arayazana. Amaze kuyazana, ubwo nyine nkirwa mu bitaro, nkomeza nitabwaho. Ubwo nawe araza arabasinyira ati mukomeze mumwiteho, fagitire ndajya nyishyura nta kibazo. Ubwo nza kwitabwaho. Hashize igihe gitoya, kuko impanuka yabaye muri 2012, hashize igihe gitoya araza, arangije arambwira ati akira inuza igipapuro cy'inuza cy'ubwishingizi. Ati nagufatiye ubwishingizi, ati byo maze iminsi nkukorera
ati ubu ngubu nanjye ngiye kugenda njye kubidekarara babinsubize, ati ubu ngubu urabona ko impanuka yawe yemewe, ikigo cyakira ubwishingizi bwawe nicyo kigomba guhita gitangira kigagukorera nk'ibyo narindi kugukorera, kigagukorera ibyo amategeko aguteganyiriza. ubwo ngubwo arangije ubwo urumva we ibye umukoresha ibyo byari birangiye nyine, nta kindi kintu yasabwaga kuko we yanzaniye ipapuro agaragaza ko impanuka yemewe. ubwo impanuka imaze kwemerwa rero yagombaga kundeka, nta kindi kintu yagombaga kunkorera, ariko impanuka itaremerwa yakomeje kunyitaho. ubwo naje kuva mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, ndangije ndagenda njya. ubwo rero igihe kingana gute muri Faisal? ndago nibuka igihe namazemo uko kingana, ariko ndago kigeze kirenga amezi 3. ndago kigeze kirenga amezi 3. ndangije ubwo ndagenda njya kuri kiriya kigo cyakira ubwishingizi cya leta RCCB, ndababwira ni impanuka yanjye dore mwarayemeye, noneho rero nimugire nimugende muvugane na Faisal mugikorera amasezerano nkomeze nitabweho kuko murabona ko meze nabi. noneho ubwo barambwiye ati genda ugiye mu rugo tuzaguhamagara uze tuguhe umuganga wacu, nitumara kuguha umuganga wacu yemeze ko urwaye, noneho amakwemeza ko urwaye, noneho tugukore iby'amategeko aguteganyiriza. ubwo najyanywe mu rugo, noneho nza kongera kujyanwa kuri kiriya kigo, ndababwira nese ko mutarimo kumamagara. barangije undi munsi natibuka ngo ni kuwa kangahe nza gusubirayo. noneho bajyana muri biro nakirwa n'umuntu, arangije arambaza uko byagenze, ndabimubwira. arangije arambwira ati zana impapuro zo kwa muganga. impapuro zo kwa muganga ndazimuhereza zigaragaza ko nyine nyikeneye kuvurwa. arangije arambwira ngo itahire. maze kumbwira ngo itahire, haciyemo iminsi nza kongera nsubirayo ndababaza ni ko nta kintu murimo kunkura mukamuna ndimo kubora, muzakora iki namaze kubora? barambwira ngo muganga wacu ngo yatubwiye ko ngo nta burwayi ufite. ndababwiye se hari umuganga mwamaye? ngo twaramuguhaye. ndababwira se umuntu wanyakiriye ubushize nza niwe mwita umuganga? ati none se ko nta kintu ko kijyanye n'uburwayi bwanjye ko nta kintu yigeze abirebaho, uretse yenda kuba yavuga ati uyu muntu yangiritse umunwa, ariko ikijyanye n'ahandi ko nta handi hantu yigeze areba ngo amenye ko nangiritse, avuga ko natarwaye gute? barambwira ngo nta kintu twagukorera rero, ngo yemeje yuko ngo nta burwayi ufite. ubwo ikintu nakoze ni iki? nahise mvuga ni reka mfata abavoka nindangiza tujye kubarega mu rukiko. tujya kubarega mu rukiko rwisumbuye. tugiye kubarega mu rukiko rwisumbuye, barabahamagaza igihe cyo kuburana, bavuga yuko ngo impamvu ngo ntacyo bankorera ngo ari uko ngo umuganga wawe ngo yabwiye ko ngo nta burwayi ngo mfite. barangije barababwira ati nimuzane impapuro z'umuganga wanyu zigaragaza ko nta burwayi afite. bazana nyine igipapuro nyine ngo cya muganga wabo ngo cyanditse ko ngo nta burwayi mfite, ngo cyakora cyo ngo mfite ngo ubumuga ngo bw'icumi, ngo ubumuga bw'icumi ngo niyo butavurwa ngo ntacyo bwatwara umuntu. noneho ubwo ngubwo rero barangije barababwira ati niba muvuga umuganga wanyu avuga ko ngo afite ubumuga bw'10% ngo ntacyo bwatwara umuntu, ati kandi abaganga bamukurikirana Faisal bagaragaza yuko amerewe nabi. ati noneho rero urukiko nibwo rwasabaga Faisal ngo nimpime igaragaze ubumuga bwanjye. igaragaza yuko mfite ubumuga bwa 40 bw'ingingo 45 bw'ingingo budakira. igaragaza ko mfite ubumuga bwa 15% bw'umutwe, ariko bugomba kuvurwa mu mezi 3 bugakira. bugomba kuvurwa mu mezi 3 bugakira. noneho barangije bimaze kugera ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge, rurababwira ati none ko mubona afite ubumuga mushingira ku ki muvuga yuko nta bumuga afite, muvuga yuko nta n'uburwayi afite? ati twebwe muganga wacu ibyo atubwira ko atarwaye nibyo twebwe tugenderaho. noneho ubwo ngubwo urukiko ruza gusoza urubanza, ruravuga ati tugiye kujya kubisuzuma dufata icyemezo. bamaze kujya kubisuzuma, igihe cyo gusomerwa bemeza yuko hagomba gushingirwa kuri raporo ya Faisal, kuko arizo zakozwe n'abaganga ba leta bemewe n'amategeko, ko umuganga wa RCCB
atafite ububasha bwo kuzivuguruza kuko ni umuganga ngishwanama ubagira inama, ntabwo ari umuganga upima, kuko umuntu apimwa n'abaganga bamukurikiranye. Ati gute muganga wanyu avuga ko atarwaye atamukurikirana kandi bamukurikirana ari bo bemeza ko agize gute ko arwaye. Ati umuganga wanyu ni umuganga ngishwanama abagira inama ariko ntabwo afite ububasha bwo kuvuguruza muganga leta wemewe n'amategeko. Ati bityo mugomba gukomeza mukamuvuriza Faisal, mwarangiza mukakomeza mukamuha n'insimburamushahara uhereye igihe yakoreye impanuka, igihe abaganga bagaragarije ubumuga. Ati iyo tariki mukayiheraho nyine mumubarira amafaranga mutamuhembye mukayamuhemba, mwarangiza mukamuha n'ibihumbi 300 by'igihembo cy'abavoka. Ubwo birangira gutyo. RCCB ntabwo yigeze yishima, yahise ijya kujurira munuza mu rukiko rukuru. Maze kujya kujurira mu rukiko rukuru ivuga yuko ngo urukiko ngo rwisumbuye ngo rwategetse yuko ngo bakomeza bakamvuza ngo ko nagize ubumuga ngo kandi ngo nta bumuga mfite. Urukiko rukuru narwo rurangije turavuga ati nimuzane ibintu raporo ya muganga wanyu yuko yamupimye, mugaragaze n'icyo yamupimishije. Barabisuzuma, basuzuma n'ibya Faisal. Urukiko rurangije rukuru rubategeka nyine iby'urukiko rwisumbuye n'undi rwabategetse sihagira igihinduka. Turabibategeka, rurabategeka ati mugomba gukomeza mukamuvuza indwara zikomoka ku mpanuka, mugakomeza mukamwinsimburamushahara mugendeye ku bumuga bwa 45 budakira, mwarangiza mukamuvuza. Ubwo mu mutwe bwo ntabwo bwabarwaga kwa yuko abaganga bagaragaza yuko igihe mawuvuze muri 3 ngomba gukira. Mbo RCCB yanze kugira ikintu inkorera, irabyanga yanga kugira ikintu inkorera, irabyanga burundu. Irangije ubwo ikintu nakoze nagerageje kugira gusaba umuvunyi yuko yabategeka gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko rukuru. Noneho umuvunyi arangije ambwira yuko ngo icyo cyemezo ngo kigoye, ngo adashobora kukibategeka, ngo ahubwo ngo azaduhuza ngo twumvikane ngo bagire ibindi bankorera, ariko ngo icyo cyemezo ngo ntabwo yakibategeka ngo kiragoye. Ubwo naje kwandikira perezida w'urukiko rw'ikirenga musaba ko urubanza rwanjye yarwakira akaruburanisha. Arangije aramakanira ku rubanza rwanjye atari burwakire. Ubwo ikintu nakoze ni iki, narongeye mfata abavoka basubira kurega mu rukiko rukuru kudashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko. Basubira mu rukiko rukuru n'ubundi aho twaburaniye bagaragaza ko cyanze gushyirwa mu bikorwa, ko cyanze gushyirwa mu bikorwa. Noneho urukiko rukuru noneho ruza kuduhamagaza. Rumaze kuduhamagaza RCCB ibibonye ati tujye gusubira kuburanira mu rukiko rukuru, twaranze gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko, baratubaza impamvu twanze kugishyira mu bikorwa. Ubwo munuza mu rukiko rukuru baraduhamagaza tuburana inama mbanziriza rubanza. Noneho RCCB ihita igenda ijya ku muvunyi isaba umuvunyi ngo twebwe twararenganye ngo nimusubirishemo urubanza, mu rukiko rw'ikirenga, kuko urukiko rukuru ngo rwaraturenganyije, ngo ruradutegeka ko twagiye bumwereka ngo afite ubumuga bwa burundu yuko ngo tugomba kumuvuza kandi ngo nta bumuga afite. Ubwo ngubwo mu rukiko rukuru naho ubwo babashyizeho inuza, baravuze ati ubwo tugomba kubaburanisha tugasuzuma ibimenyetso bihari. Bashyiraho itariki none yo gusubira kuburana. Tugiye kuburana tugezeyo RCCB ati twebwe twagiye ku muvunyi mu karengane kugaragaza ko urukiko rukuru rwaturenganyije, ati n'urubanza mu rukiko rw'ikirenga rwarakiriwe rwanahawe n'itariki, bityo ntabwo urukiko rukuru rwaburanisha urubanza n'urukiko rw'ikirenga ngo ruburanishe urubanza kandi ari urubanza rumwe. Mwe ni mu ruhagarike kuko n'ubundi icyemezo mwafata cyazavanwa n'urukiko rw'ikirenga. Mu rukiko rukuru urubanza bararuhagarika. Ubwo ravuga ati ubwo nyine rugomba kuburanirwa hehe, rugomba kuburanirwa mu rukiko rw'ikirenga kuko rwamaze guhabwa itariki. Noneho ubwo mu rukiko rw'ikirenga mu gihe urubanza rutaraba haza gushyirwaho akanama gashinzwe gutanga ubumuga mu gihugu k'abaganga gakuru, akanama k'abaganga gakuru gashinzwe gutanga ubumuga mu gihugu.
gahagarariwe na nuza na MCPD. MCPD ni ikigo gihagarariye abamugaye. Ako kanama kaza gushyirwamo wa muganga w'iki kigo cya RCCB wavuze yuko ngo nta burwayi mfite ngo nta n'ubumuga mfite. None baza kwemeza yuko mfite ubumuga bwa 59 bw'ingingo. Noneho ubwo ubumuga buba burasohotse tutarajya kuburanya mu rukiko rw'ikirenga. RCCB bonyeye ko ubwo ubumuga bwasohotse ihita igenda ijya Faisal, ijya n'Indera, ijya gusaba abaganga yuko ngo abaganga ngo bansuzuma. Abaganga b'Indera baramamagaza baransuzuma. Abaganga binuza ba Faisal baransuzuma. Noneho bamaze kunsuzuma ibipimo birasohoka. Bimaze gusohoka ubwo urukiko rw'ikirenga narwo igihe cyo kuduhamagaza ngo tujye kuburana kiba kirageze baba baraduhamagaje. RCCB aturukiko rukuru rwaraturenganyije ruvuga yuko ngo twagira mu ngere Eric ngo tugomba kumuvuza kandi ngo afite ubumuga budakira, atwebwe ibyo ndago tubyemera. Ndavuga niba mutabyemera ko inama nuza Minisiteri y'Ubuzima yashyizeho abaganga bashinzwe gutanga ubumuga mu gihugu ko ubumuga bwabo butavuguruzwa. Noneho bakampima kandi nanone banahagarariwe na MCPD ari nabo ako kanama no kugapima abasirikari bamugariye ku rugamba, bakampima hagarariwe na MCPD ubumuga bugasohoka nimubwemere, mugasaba Indera ngo bampime, Indera bakampima ubumuga bugasohoka nimubwemere, mugasaba Faisal ngo bampime ubumuga bugasohoka nimubwemere. None muragira ngo bigende gute? Barangije ati twebwe ati nimusabe Minisitiri w'Ubuzima ashyireho abaganga nibemeza ko arwaye ko afite n'ubumuga budakira, none byo mudutegetse turabyemera. Ubwo ngubwo inteko yari ifite inuza urubanza irababwira ati twebwe icyo tubategetse kubanza kumuha ubuvuzi mu mezi 3, nyuma y'amagwa ubuvuzi mu mezi 3 atamerewe nabi tukona gufata procedure yo kubindi bigomba kugenda. Ati bashyira itariki yo gusubira kwitaba, ariko bategeka ko umuvuzi bwa mezi 3 mu mezi 3 barabyanga. Dusubiye kwitaba ngenda meze nabi. Barangije ati inteko y'abacamanza ati ababuranira twagira mu Eric naburanirwaga n'abavoka 3. Muravuga ko twagira mu Eric afite ubumuga budakira n'uburwayi budakira. Ati none murimo gusaba yuko tumuha miliyoni 100 tukabatandukanya akimenya kuko ikigo cyanze kumumenya cyanga kumuvuza, kandi hari n'abandi bantu nkawe bagiye bakora impanuka ikigo kikanga kubavuza mukagaragaza ko bagiye bagenerwa amafaranga bakimenya. None namwe birimo kumusabira amafaranga yuko agomba kwimenya. Nk'abo bandi uko byagiye bibagendekera bakanga kuvuzwa ariko urukiko rwagenda amafaranga bakimenya. Murimo kuduhingera. None tugiye gushyiraho abaganga nibagaragaza ko urwaye bwa twagira mu Eric budakira agomba guhora yivuza, ayo mafaranga murimo gusaba turayabagenera. Ati ikindi tugiye kugira kumugenera miliyoni 2 ziri buye zimufasha mu ngendo kubona umurwaza. None dushyireho akanama, duteke Minisitiri w'Ubuzima ashyire akanama k'abaganga bagaragaza ubumuga bwe bwo mu mutwe, bagaragaze inuza ubumuga bwe bw'ingingo, bagaragaze naho agomba kujya kuvurirwa. Noneho ayo mafaranga arimo gusaba tuyamugenere dushingiye kuki kuri ubwo burwayi bwe budakira n'ubwo bumuga bwe budakira. Ati kandi abaganga bagiye kujyaho bagomba kugaragaza ubwo bumuga ikintu cyabuteye. Minisitiri w'Ubuzima ashyiraho inuza abaganga bagomba kugaragaza ubumuga bwanjye bwo mu mutwe. Ashyiraho n'inuza n'abaganga bagomba kugaragaza ubumuga bw'ingingo, bagomba kugaragaza naho ngomba kuvurirwa. Abo baganga bajyaho, bamaze kujyaho ubwo barampima, bamaze kumpima bagaragaza ko mfite ubumuga bwo mu mutwe bwa 80 budakira bwatewe n'uburangare bwa RCCB bwo kutamvuza.
kandi ubwo mbere iyo nza kuvuzwa mbere nagombaga gukira. Bagaragaza ko mfite n'ubumuga bw'ingingo nabwo budakira, budateze no gukira. Bagaragaza ko naho najya kuvurirwa ngo nyire, ariko ngomba kujya nitabwaho n'ibitaro byitwa Umwami Faisal ndetse n'ibitaro by'Indera, aribyo bigomba kuzajya bimfasha. Ubwo ubumuga buragenda, bateka Minisitiri w'Ubuzima, kopi ndayifite yuko ari agomba kubishyikiriza ku rukiko. Minisitiri w'Ubuzima arabujyana, babishyira kuri interinete. RCCB kimara kubibona ihita ivuga ati bya bindi bashakaga kugira ngo badutandukanye, dore ngibi birabonetse, bagiye kudutandukanya. Umuyobozi wa RCCB ahita agenda asaba uwo bita Sam Rugege ati hindura inteko y'abacamanza ifite urubanza, nurangiza ari wowe uza kuyobora urubanza, twajya mu ngeri kumutugumisheho dukomeze tumumenye ko kumuhaye amafaranga ngo dutandukanye. Ati ko tuyamuhaye nyuma byazagaga ariko twahombeje ikigo bakatumerera nabi, nyine tukabibazwa. Ariko nza kumenya yuko Sam Rugege n'umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga bafitanye amasano. Nza kumenya ko bafitanye amasano. Nza kubimenya ko bafitanye amasano. Ubwo Sam Rugege ahindura inteko y'abacamanza, ahita aza kwiyoborera urubanza, ategeka yuko ayo mafaranga natagomba kuyahabwa. RCCB igomba gukomeza ikamvuza ibitaro byitwa Umwami Faisal n'ibitaro bya Caraes Ndera ndetse n'ahandi hose hazagenwa n'abo baganga. Ubwo bwari mu buryo bwo kugira ngo baganga nibaramuka bagemye ko njya no kuvurirwa hanze byo kuzasubira mu rukiko, ko bagomba kumvuriza Faisal n'Indera n'ahandi hose hazagenwa n'abo baganga, mu rwego rwo kugira ngo bareke kubatandukanya ngo bagoye amafaranga. Ubwo inteko yari yangeneye nyine bari bayihinduye, babategeka nyine kuma ayo mafaranga nyine, nako babategeka ko ayo mafaranga bayagumana, bo bagakomeza bakamvuza. Bategeka ko ayo mafaranga bo kuyama ngo nge nivuza, bo bagomba gukomeza bakamvuza mu bitaro byitwa Umwami Faisal no mu bitaro bya Caraes Ndera, no kugira ngo urirwe imiti yose nandikiwe n'abaganga ndetse n'ahandi hose azagenwa n'abaganga bo muri ibyo bitaro ko bagomba kumvurizayo. Ubwo kubategeka kumvuza nyine no kumvuza ubuzima bwanjye bwose kuko mfite uburwayi budakira. Ubwo rubanza rurarangira, rumaze kurangira babategeka yuko ngo bagomba no kuma amafaranga y'indishyi y'akababaro. Ayo mafaranga y'indishyi y'akababaro nubwo ari make ko ari nko kunyikiza, ariko ngewe navuze ati icya mbere ni uko babahamije iyicarubozo bankoreye, nicyo cya mbere nashakaga. Ikindi cya kabiri n'ayo mafaranga yo babategetse kuyagumana, bakaba babategetse kumvuza. Icya mbere n'ubuzima bwanjye nibamvuze nta kibazo mfite, natirangagije yuko n'ubumuga bw'ingingo babugabanyije bakabugira 20 kandi ari 59, n'ubundi kubugira 59 n'ubundi kuri nge si ishema. Ni kuba bafashe ubumuga bwo mutwe bwo bakabugira 80 nk'uko buri, ubw'ingingo bakabugira 20 kandi ari 59, n'undi kugira ubumuga kwanjye si ishema. Nibi ntacyo bimbwiye. Nibi ngibi nta kintu bimbwiye, ariko iyo nza kuvurwa nari kugira ubumuga bworoheje bw'ingingo nkabasha kwiyitaho, ariko kutamvuza byamviremo ubumuga bushobora gutuma natiyitaho. Ubwo rubanza uba rurarangiye. Rumaze kurangira, ikintu nakoze nafashe abahesha b'inkiko ndababwira ati nimugende dore kopi ngiyi, mujye kunkirira icyemezo cyategetswe n'urukiko mu bikorwa. Abahesha b'inkiko barayifashe baragenda babishyuza ya mafaranga y'indishyi y'akababaro urukiko rwategetse. Ikijyanye no kwivuza barambwira ati iki ngiki cyo ndago kiri mu bubasha bwacu kubera yuko hatarimo ingano y'amafaranga, ariko tujya kurangiza urubanza rurimo ingano y'amafaranga. Ati none iki cyemezo cyo kwivuza ndago twakirangiza kuko kitarimo ingano y'amafaranga. Bama nk'umugeno ati nko ngubu turafata imodoka yabo tuyigurishe tuba tuzi tubivanimo amafaranga ngahe, turafata konte yabo tuba tuzi tubivanimo amafaranga ngahe. Ati iki cyemezo bategetse cyo kuvuza bagomba kugena ingano y'amafaranga mu gihe byaba bidakozwe. Ubundi nka cya kintu kiriho mbere yuko Sam Rugege abijyamo. Ati bakagombye kuba barategetse ingano y'amafaranga mu gihe bizamuka bidakozwe. Ati kandi baba baragombye kureba mu rukiko rwisumbuye rwabitegetse si byakorwa kuko atari harimo ingano y'amafaranga, babategeka kukuvuza. Urukuru bategeka kukuvuza nabyo se bigeze bikorwa kuko atari harimo ingano y'amafaranga. Ati yoza ko harimo ingano y'amafaranga, ati biba byarashyizwe mu bikorwa. Ati barongeye bafata n'undi cyemezo kitarimo ingano y'amafaranga. Ati iki ntabubasha tugifitiye. Ati ndago kiri mu buryo mu nshinga mu bubasha bwacu bwo kugishyira mu bikorwa. Ati icyo twakora gusa
twagusabira bakagishyira mu bikorwa. Ateka igihe batagishyize mu bikorwa nta kindi twabakoraho kuko kitari imigano y'amafaranga. Ubwo inuza abahesha b'inkiko barabibasaba bashyire icyemezo mu bikorwa bariyangira. Ubwo icyo nakoze ni iki? Navuze ni reka njye kumuvunyi, njya kumuvunyi ndamubwira ni njyewe mu bintu nje kugusaba. RCCB yanze gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko, ni none icyo nje kugusaba. Nagerageje kwiyitaho ndivuza mbashyira fagitire banga kunsubiza amafaranga. None izindi mfite sindi buzibahe ahubwo ndazikuzaniye ujye kunyishyuriza RCCB izi fagitire zanjye mfite, nurangiza unabategeka gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko ku murenganzira bwo kujya kuvurwa no ku murenganzira bwo kubona imiti. Arangije abwira uwo bitaganza ati fata iyo kopi y'urukiko usuzume urebe yuko ibyo twajya mu ngereka ariko gusaba birimo. Arayifata arasuzuma arangije avuga ati ibi twajya mu ngereka arimo kunsaba birimo. Bategetse ko bagomba gukomeza bakamuvuza no ku murenganzira bwo kubona imiti. Ati none mo gusaba yuko ujya kumusabira uburenganzira bwo kuvurwa bakamuha n'uburenganzira bwo kubona imiti mu mafarumasi yabo. Ngo kandi ukamwishyuriza n'amafaranga y'amafagitire yakoresheje. Bakora inyandiko, bamaze gukora inyandiko y'ibyo ngibyo banyije bateraho nanuza na resebusiyo, banyije abafotora ba makopi. Barambwira ati tugiye kugenda tubabwire babishyire mu bikorwa. Hashize igihe gitoya baza kunsubiza barambwira ngo RCCB ngo babwiye ko impamvu bitabishyira mu bikorwa ngo ari mu buryo bwo kubungabunga amafaranga ya leta. Ngo kereka ngo nindeka ngo tukumvikana ngo mu bundi buryo ariko ngo batagendeye ngo ku cyemezo cy'urukiko. Ngo bakamvuriza ngo siyashika ngo bakamvuriza ngo ni Kanombe ngo ariko ngo kumvuriza Faisal ngo kumvuriza n'Indera byo ngo ntabwo bishobora kwemera. Niko bambwiye ngo ntabwo ngo ashobora ngo kubikora. Ngo ngubwo rero ngo mu buryo bwo kutagishyira mu bikorwa ngo ni mu buryo bwo kubungabunga amafaranga ya leta. Barangije amafaranga ntabwo bigeze bayansubiza, nta kintu na kimwe bigeze bankorera. Noneho nza gufata icyemezo nanone cyo kujya kwa perezida wa nuza wa Repubulika, mfite n'icyapa nsaba ngo perezida wa Repubulika ndagusaba ko wandenganura, ishwa rubozo maze igihe nkorerwa. Barangije baza kumfatira mu nzira n'abapolisi. Barangije RCCB bajyayo, RCCB bavuga ngo twebwe icyemezo ngo tugiye kugishyira mu bikorwa cy'urukiko ngo ibintu birangire ngo bive mu nzira. RCCB mu buryo bwo kuganya puresha ifata urupapuro yandikaho yuko ngo imaye uburenganzira bwo kujya kwivuriza Faisal ngo amezi 3 gusa. Ngo imaye uburenganzira bwo kujya kwivuriza Faisal ngo amezi 3 gusa. Ngo amezi 3 narangira ngo ninzongere kwakirwa. Ifata n'undi rupapuro yandikaho yuko ngo imaye ngo uburenganzira ngo bwo kujya kwivuriza Indera. Ariko urw'Indera sigeze ishyiraho garante ngo ikigihe nikirangira ngo nimuzamwakire. Ko nta garante yigeze ishyiraho. Irangije muri izo mpapuro zose ntabwo yigeze murenganzira bwo kubona imiti. Nta burenganzira yigezemo. Najyaga kwa muganga, namara kujya kwa muganga nkavayo, namara kuvayo imiti ninyibona. Noneho ndangije njya kureba umwavoka arangije ababwira ati ibi ngibi barimo gukora ntabwo byemewe. Ateka mbandikire baza gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko bagurenganzira bwo kuvurwa n'uburenganzira bwo kubona imiti, ndetse mbibutse n'ingingo nibatabikora turi bushingireho tujurira. Ati iyo ngingo ndayibibutsa. Umwavoka arabandikira ababwiye ko naramuka batabikoze turi buhite twongera tukajya gute twarega mu rukiko rw'ikirenga. Barangije umwavoka atanga arabanza arabandikira abibasaba. Barangije bagiye kumusubiza bamusubiza yuko ngo atazi uburwayi bwanjye ngo kugira ngo ngomba ngo nimbanze ngo ngaragaze ngo nzane ngo raporo ya muganga ngo ngaragaza ngo uburwayi bwanjye, kandi ibyo bagomba kumvuza bagize gute barabibategetse ngo ntabwo bagomba kubikora. Umwavoka ikintu yakoze ni iki? Yahise ategura ikirego, arangije ashyiraho ibarwa yabandikiye abibasaba gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko. Ibarwa ibibasaba ashyiraho niyo bashubije yuko batabikora. Ahita atanga ikirego mu rukiko rw'ikirenga. Urukiko rw'ikirenga baragisuzuma bemeza ko gifite ishingiro, ikirego baracyakira. Bamaze kucyakira bashyiraho itariki yo kujya kuburana. Bamaze gushyiraho itariki yo kujya kuburana, tugezeyo RCCB ivuga yuko ngo umuyobozi wa RCCB bavuga ko ngo atari buburane nanjye ngo kubera ko ngo mfite ngo urwego mu mutwe bukabije, ngo ahubwo ngo njyewe ngo ninshake ngo umuntu umagarariye noneho ngo baba ari we baburana nawe. Ubwo umwavoka wanjye ibyo barabiburana. Umwavoka wanjye arababwira ati ubushize RCCB niyo yagiye kumurega mu rukiko rw'ikirenga
Sam Rugege niwe waje kuyobora inteko y'abacamanza yafashe icyemezo ku munota wa nyuma. Izi nzitizi barazizamuye. Sam Rugege yazisuzuma yemeza ko nta shingiro zifite, nubwo mfite ubwo burwayi nubwo bumuga badafite ubasha bwo kujya mu burenganzira bwo kwihagararira, ngomba kwihagararira ahubwo nkunganirwa. Ati icyo gihe twaraburanye, tumaze kuburana twajya mu ngeri karanatsinda. None uyu munsi wa none nabwo ndago bashobora gutanga izi nzitizi, ni ukumukorera ivangura binyuranyije n'amategeko arengera abamugaye. Amategeko bagena ko bagomba koroherezwa mu nzego za leta, mu zigenga, ndetse ko bafite n'uburyo bwo kunganirwa nk'undi wese, ko bafite n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. Atanga amategeko, baravuga ati tugiye gusubika urubanza, tugiye gusuzuma izi nzitizi, noneho tuzifateho umwanzuro, noneho urubanza rubone gutangira. Ubwo baraza, bamaze kuza basoma yuko inzitizi za RCCB nta shingiro zifite, bavuga n'amategeko nyine agenderwaho yagendeweho ko babitesheje agaciro. Bavuga yuko inuza urubanza nyine mu rukiko rw'ikirenga rugomba guhita rutangira rugakomeza. Ubwo urubanza ruratangira. Umwavoka wunganira wa muyobozi wa leta ajyaho araburana, bafata umwavoka wanjye nawe bamuha unuza uburenganzira, nawe araburana. Bangezeho barangije, umwavoka wanjye amaze kuburana, barongera basubiza uwa RCCB, barongera basubiza umwavoka wanjye. Uwari uyoboye inteko y'abacamanza bita Cyanzayire ahita avuga ngo urubanza turarupfundikiye. Mitamaguruka mu rukiko ndavuga ni gute mupfundikira urubanza naburanye, ari nge wareze mu rukiko rw'ikirenga n'ikirego kikakirwa n'inzitizi mukazitesha agaciro, ni gute mushaka kwanga ko mburana? Bangira tubanza turarupfundikiye. Ati nta kindi, urubanza rugomba kugira gute, rugomba gutegereza noneho urubanza rukazasoma. Ndababwira ni mugomba kureka nkaburana, barabyanga. Urubanza bagira gute, bararupfundikira. Bamaze kurupfundikira, umuyobozi wa RCCB yahise agenda ajya Faisal. Arangije abwira umuyobozi uyobora ibitabo bya Faisal ati twajya mu ngerike, yaratureze ateka kudashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko cyo kutamuvuza no kutamuha uburenganzira bwo kubona imiti. Ati none iki cyaha nibongera bakakiduhamya bwa kabiri nk'uko bakiduhamije ubushize, ati barabiduhanira. Ati dukorere raporo igaragaza ko twajya mu ngerike mu muvura, ko mutigeze mwanga no kumuvura, ko muzakomeza mukanamuvura. Ati raporo tuyijyane tugaragaze ko twagira mu ngerike, tutanze gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko ko mu muvura akabona n'imiti, ko nta kibazo afite. Raporo umuyobozi wa Faisal arayibakorera, ayihereza umuyobozi wa RCCB. Umuyobozi wa RCCB arangije agenda ajya gute, ayohereza ku rukiko. Akimara kuyohereza ku rukiko, dusohoka genda naravuze ni uriya mucamanza ari mu bahinduye inteko y'abacamanza, ari mu nteko ya nyuma yaje igahindura inteko yari igiye kudutandukanya. Ni none mu ndebere yanze ko mburana. Ngo yari muri ya nteko irimo na Sam Rugege. Yaje igahindura ya nteko yari igiye kudutandukanya. Ni none yanze ko mburana. Ni none ni bamu butabera nisinshaka kuzemera gutsindwa, kuko si bambwira ngo natsinzwe natigeze mburana. Sirashobora kuzambwa ko natsinzwe natigeze mburana. Bakagombye kureka nkaburana, none natsindwa nzi ko naburanye. Mu gihe banze yuko rero mburana, ndago bashaka kuzijya bambwira ko natsinzwe ngo mbyemere. Ubwo tujya gusomerwa. Tugiye gusomerwa, twaje gusomerwa kuri 25 z'ukwezi kwa gatandatu. Uyu mwaka ejo bundi. Ibintu byahereye 2012 ukora impanuka. Biraza bigera ejo bundi. Ejo bundi kuri 25 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo twagiye gusomerwa. Tugiye gusomerwa, noneho perezida w'inteko y'abacamanza avuga yuko ngo ikirego cyanjye ngo nta shingiro gifite, ngo kuba ariko ngo RCCB ngo yagaragaje ngo raporo ngo yakorewe ngo n'umuyobozi wa Faisal, ngo yuko ngo bamvura, ngo yuko ngo bategeze ngo wanga no kumvura, yuko ngo bazagomeza no kumvura. Ubwo baba urubanza barangije kurusoma. Ndangije mpita mvuga ni gute bashobora kumbwira yuko ikirego cyanjye nta shingiro gifite, ko nsinzwe, ngo yuko ngo babishyira ngo umuyobozi wa RCCB watanze gushyira mu bikorwa icyemezo cy'abacamanza, bakemeza ko nsinzwe natarigeze mburana. Ni ikindi cya kabiri nashobora kwihanganira, nishinja kwihanganira gutsindwa na raporo y'imimbano
raporo y'imimbano yakozwe n'umuyobozi w'ibitaro byitwa Umwami Faisal, niyo yabaye ayisabwe na RCC, kuko niyo yabaye intandaro abacamanza niyo buririyeho bavuga ko ngo RCC ngo itigeze yanga gushyira mu bikorwa nk'icyemezo cy'urukiko ngo ko umuyobozi wa Faisal ngo yagaragaje yuko ngo mvurwa ngo batazanga no kumvuza ngo nkabona n'imiti. None mitamvugani inteko y'intuza y'abacamanza yari gusaba umuyobozi wa nuza wa Faisal niba mwemeza ko twagira mu ngerika avurwa mumuvurira kuki, mumuvurira ku buhe bwishingizi, mwiruka kumuvura ryari, noneho akagaragaza icyo bamvuriraho, ubwishingizi bamvuriraho, akagaragaza n'igihe bahirukira kujya gute bahirukira kumvurira. Noneho nkavuga ni icya mbere cyo urubanza rukimara kurangira, urumva ku itariki ya mbere mu kwezi kwa mbere 2020 urumva rwarangiye muri 2019 nibwo RCCB yakoze urupapuro rushyiraho amezi 3 irukora mu kwezi kwa mbere kwa 2020, mu kwezi kwa kabiri 2020, mu kwezi kwa gatatu 2020. Urumva ko yashyizeho amezi 3. Faisal ndago bongeye kurwakira, kandi muko kutarwakira najyaga muri uko kurangira, urumva yuko rwarangiye mu kwezi kwa gatatu kwa 2020 bashyiraho amezi 3 ko ayo bagomba nyine kunyakira. Ayo mezi 3 yarangiye mu kwa gatatu. Noneho ariko atararangira najyaga Faisal, urumva iyo najyaga Faisal baranyakiraga nkuko namfite amafaranga yanjye mu mufuka, ariko niba nandikiwe n'imiti bikarangira imiti nayibonye kubera ko nafite uburenganzira bwo kwifata mu farumasi ya RCCB kwa ko uburenganzira batigeze barabyemerewe n'ubu urukiko rwarabitegetse kwa ko batigeze ba mu burenganzira bwo kubona iyo miti. Faisal urumva nakirwaga n'umuti iyo wabaguhari ndago bashobaga kuwunyima, ariko niba udahari nanjye nagombaga kujya gufata wabwo uburenganzira bwo kujya gufata imiti mu farumasi ya RCCB nk'abandi, ariko nge narasohokaga iyo miti ninyibonye. Kandi noneho urwo papuro rutararangira rwarangiye nabo abaganga banjye n'ababonye. Urumva iyo ugiye kwa muganga nuhasange muganga wawe wakirwa n'abandi bakagufasha bisanzwe, ariko ugomba kujya kubona na muganga wawe. Urwo rupapuro rwarangiye narabona muganga wanjye, kuko muganga wanjye abaganga banjye meruka kubabona mbere ya 2017 nibwo meruka kubabona, mbere ya 2017. Noneho urubanza rwaciwe mu kwezi kwa 2019. Urumva yuko urwo rupapuro rwarangije amezi 3 narababona, kuko hari ukujya kwa muganga ukagerageza uburyo bwo gufata amarandevu. Urupapuro noneho nje naje kujya kwa muganga kujya Faisal, noneho ngiye kureba abaganga banjye, noneho ngeze kuri servisiyo barambwira ati urupapuro ikigo cy'ubwishingizi cyagwaye cyashyizemo amezi 3, urwo papuro rwararangiye, ndago dushobora kujya gute, ndago dushobora kurwakira. Mbanza kuvuga kubera ko ngewe ibyo gusoma byaragiye, mbanza kuvuga ati simbyemera. Abayobozi n'urupapuro nge ndarubona mu ngako rwanjye gute kandi rufite mu ntoki. Abayobozi baraza baransomera barambwira ati dore bashyizemo amezi 3. Mitamvuga none reka nsoke njye muri farumasi duhereza umuntu wo muri farumasi ansomere numve ko ari buhuze nabo. Aransomera numva barahuje, nawe arambwira ati urupapuro rwararangiye. None amaze kumbwira ngo urupapuro rwararangiye, ubwo ndavuga ati nyine nakundi reka njye nerekeze kuri RCCB njye kubasaba binkorere. Icyo gihe n'umwava kwa bibasabye banga kubikora. None mu bintu byahise binanya gukora biriya mwabonye nakoze, nuko baranze ko mburana. Icyo ni kimwe. Ikiri cya kabiri nuko bavuze yuko ngo nashingira ikirego cyanjye gifite ngo nsinzwe kandi ngatsindwa n'urupapuro rw'inyandiko mimbano rugize gute rutavuga ukuri. Nibwo nahise ngira gute, nibwo nahise vuga ati njyewe ndambiye gukomeza kujya gute, ndambiye gukomeza kwishwa na leta. Ibi byose byabaye inzego zirebera, kuko iyo ibyemezo by'inkiko biza gushyirwa mu bikorwa ndagomba nagize ubumuga nagombaga kuvurwa nkakira. Naka karenganiro ndakarambiwe nigiye gusohoka mite ngenda njye mu muhanda. Ibi ndabirambiwe niyahude mu modoka, nubwo nagiye mita tsimbuka njya mu muhanda, mita nipfuka igitambaro mu maso, mita njyama mu muhanda. Imodoka ibiraje ihita ihagarara, imaze guhagarara izindi ziri inyuma ziburaho zica ngo zingonge, kuko iyo niyo yari iri imbere. Iyo yarahagaze izindi zihagarara inyuma, yanga no kuva mu nzira izindi zingonge, irakomeza ihagarara izindi ziparika inyuma. Ubwo nipfuka igitambaro mu maso, nza kumva numva abantu baraneruye. Bamaze kunerura vanamo igitambaro ndareba, mbona harimo abapolisi n'abasivile banyicaza ku ruhande. Ndababwira barambwira ikibazo cyawe kimeze gute, ndakibabwira.
barambwira ngo ngwino tugende, ndabwira ati nta nshobora kujya, nekeka namujyanye kwa perezida wa repubulika, niba atariho munjyanye n'ahandi nshobora kujya. Barambwira ngo ikibazo cyawe yakimenye, ngo ngwino ngo tukujyane, ngo tugiye kukujyana ngo akemure ngo ikibazo cyawe. Banza kuvuga ati nta cyizere mfite yuko ariho munjyanye, ndago nabyemera. Barangije baramfata baranerura, bandeka mu modoka, imodoka iranjyana injyana ngo ku murenge wa Nuza ngo wa Kacyiru, ariko nabonye hakurya n'abapolisi bahageze bakurikirana ikibazo cyanjye, babaza n'umwavoka. Barangije barambwira ati reka dutegereze kopi banze isoke, umwanzuro w'urukiko banze isoke ariwo kopi, niturangiza nyirabayazana ni iriya raporo yakozwe n'umuyobozi wa Faisal, agomba kugaragaza niba bakuvurira kuki, niba baheruka kukwakira ryari. Ndababwira ni urupapuro barushyizemo amezi 3 rurangira na muganga wanjye namubonye. Ni mugende murebe igihe mperukira kubona muganga wanjye, musanga mperuka kumubona muri mbere ya 2017, kandi urubanza rwabaye muri 2019. Ni kandi none no kuba inuza abacamanza bavuze yuko ngo ngewe ngo n'amafagitire mfite ngo nategeze niyishyurira. Ni na Faisal ubwo mperuka no kubona n'abaganga banjye nagiye niyishyurira, ni fagitire ndazifite. Ni kindi cya kabiri no kuba batageze mu burenganzira bwo kubona imiti, ni mfite n'amadinansi, ni mumbwira ahantu munyereka ikintu gishobora kuba uburenganzira bwo kujya gufata imiti mu mafarumasi yabo, numfite n'amadinansi ngende nyafate. Barambwira ati tuzajya tubaza umuyobozi wa Faisal niba bakwakira bakakuvura, bakuvurira kuki, yerekana ikintu bakwakiriraho, ubwishingizi bakwakiriraho igihe uheruka kuvurirwa. Ndababwira ni muzagende muzasanga n'urwo rupapuro rwararangiye muganga wanjye namubonye. None gute umuyobozi wa Faisal, umuyobozi wa RCCB agenda akajya Faisal, akajya ku muyobozi wayo akamukoreshaho igipapuro cy'imimbano, kandi umuyobozi wa Faisal azi ko bagiye kukijyana mu rukiko, azi ko batamvura, niba avuga ko bamvura mugende mumbarize yerekane ikintu bamvuriraho. Barambwira ati hangane dutegereze nuza icyemezo cy'urukiko, kopi y'urukiko isoke, niyo tugomba kugenderaho, agaragaze ikintu niba bakuvura icyo bakuvuriraho, icyo bakwakiriraho. Kuko ndagugenda gusa ngo bagukubita amaso ngo bakwakire, hari ubwishingizi bakwakiriraho, batwereke igihe baherukira kukwakirira n'ubwishingizi bakwakiriraho. Atereka dutegeze iyo kopi isoke. Ndabwo mbyemera, ngewe icyo mbasaba nta kindi, ni mudeke nigendere, nta kindi kintu mbasaba. Barambwira ngo ndago tukureka, bajya mu gipangu baranyingirana. None wanze kunyingirana, haza kugira abantu banjye, barababwira ati twebwe ndago tumwemera ko ataha. Barabwira ati se abantu banjye barabwira mutamwira ko ataha, none muramugenza gute? Ati ndago tumwemerera kuko niba yiyahuye tukajya muri tukamufata, atagize adapfuye ndago dushaka kongera kumwemera yuko ajya kwiyahura. Ati tubirebera. Nibwo bakomeje badiriringa, bafata icyemezo ko ngo agiye kunjyana Indera, nyine Indera ngo akajya ngo kunsinziriza. Bashaka nomero z'umugore wanjye, baramuhamagara baramubwira ati twebwe tugiye kumujyana Indera, ariko baza kumenya ko nimanjyana Indera batari bunyakire, nafite bitewe n'imiterere y'uburwayi bwanjye, nafite umuntu muri ruhande ko Indera batari bunyakire. Bahamagara madamu baramubwira ati twebwe dushaka mwino ujye kumurwaza. Madamu ati ntabwo najya kumurwaza, Indera nta muntu w'umugore urwaza. Ati rero shaka umuntu ajye kumurwaza. Ati umuntu ujya murwazayo ari mu ntara kandi ni muri Guma mu karere, ndago yaza ngo byemere. Ati shaka umuntu ujya kumurwaza tumwishyure. Ati ndago dushobora kwemera ko ajya kurwazwa n'umuntu tutazi utari uwacu, ngo nuko muri mu mihembe nyakabyizi. Ati ndago dushaka kubyemera. Ati ubwo ni mukemura ikibazo afite. Ati n'ubundi ndago musanzwe mu mujyanayo, n'ubundi yagiye ndago rimwe mu mujyanayo, natwe ubwacu dufite kujya gute, dufite kumwijyanirayo kandi tukamujyanayo ari kuri ngombwa bikenewe, ari kuri gahunda bikenewe. Ati ndago turi mu mujyanayo. Ati kandi ati nta muntu turi bushake. Ati kandi ni mu mujyanayo mukamujyana n'umuntu utari uwacu akagira ikibazo, nta kintu muzatubwira. Ati nta kintu muzatubwira. Ubwo ibyo kunjyanayo ubwo babona yuko bitemeye, biba biranze, bahita bavuga ati mureke tumufate tumucyure tumujyane mu rugo. Ubwo abantu banjye baba barahageze, havamo umuntu umwe w'umuturanyi hariya haruguru, nawe yari yabimenye, nawe abarahageze. Amaze kuhagera abantu bari ku rukiko bamurangiye ahantu, baramubwira ati iyi modoka ahantu imujyanye n'aha n'aha, genda bari ujya kumurebera. Abarahageze arababwira ati
ntabwo ari ngombwa yuko mwamucyura mu modoka yanyu, ati kwa yuko twebwe turi abantu be kandi atuzi, mureke tumucyure mu modoka yacu, barayihamagaza tumujyane mu rugo tujye kumwihanganisha, ati kopi isohoke, ati ubwo nisohoka nyuma nimugire icyo mukora, ati uruhare rwacu tuzaba twarutanze, turagerageza ujye tumwihanganisha, kopi isohoke, mujyane mu rugo, kopi ibanze gusohoka isohoke, none mwe mugire icyo mukora, none nimara kugira icyo mukora ikibazo gikemuke, atari kuri mutagira icyo mukora, twebwe ibyo dusabwa tuzaba twabikoze, tubasha kumwihanganisha nyine kugeza icyo gihe kopi isohoke. Bafata nimero ze, nawe afata izabo, ngo bategereje yuko nyine ngo kopi isohoka. Ariko nubwo bategereje ko kopi isohoka, kuva bageza hano hakabaye nta rwego rurahagera. Niba barabonye imbaraga zo kuza n'abarabonye imbaraga zo kuza kumvana mu muhanda, kandi jewe narishakiraga kwigendera, nkakira yitwa Rubozo, nkagenda nkiruhukira mu mahoro, bakabona imbaraga zo kuza kumvana mu muhanda, gutya tone imbaraga zo kunsanga hano, bambwira ati komeza wihangane bigende gutya na gutya, turi kubikurikirana. Kandi ikintu mbasaba, ikintu nababwiye mbasaba ni kimwe, nababwiye ni musabe, nabwiye nyine abo bapolisi bari Kacyiru, ni musabe perezida w'urukiko rw'ikirenga abazi inteko y'abacamanza iburanisha impamvu banze ko mburana, kandi izo nzitizi umwavoka yaziburanye tukazitsindira. Kuki banze ko mburana? Impamvu banze ko mburana uwo mucamanza ayigaragaze, kandi nabwo navuga ko naburanye yerekane inuza upapuro cyangwa n'ababuranye. Nge ntabwo bigeze bamugo nsinye kuko ndagwarwa kandi utaburanye. Ni kare kiri cyakabiri navuga ko naburanye, hari abatanga buhamya bari bahari mu rukiko, ndabazana banze ko mburana, ndanasakuza mu rukiko, nsakuza n'umwanya munini cyane, urubanza bararupfundikira. Ni ikindi cya kabiri ni kuba bashingiye iriya raporo ya Faisal niyo nyirabayazana. Mugende mumaze umuyobozi wa Faisal twagira mu ngerike, niba ko mwavuze ko mumuvurira kuki, yerekane ubwishingizi bamvuriraho. Ikindi cya kabiri ko mwavuze ko ngo mumuvura aheruka kuvurwa ryari, noneho nama kuvuga ngo yerekane igihe mperuka kuvurirwa, yerekane n'igihe mperuka kubonanira n'abaganga banjye nyirizina, atari kugenda ngo mbonane n'abantu bari bumfashe gutyo bisanzwe, yerekane igihe mperuka kubonana n'abaganga banjye nyirizina abyerekane. N'ikindi cya kabiri mwongere mubaze muri cya kigo ibyo gitegetswe, kwa kuma uburenganzira bwo kujya kuvurwa no ku burenganzira bwo kubona imiti, mubasabe berekane ikintu bagaragarije urukiko kigaragaza ko mfite uburenganzira bwo kugira ubwo kubona imiti mu mafarumasi yabo, nk'uko abandi bantu bavuza nabo iyo bavuye kwa muganga bagenda bakajya muri farumasi bagatora imiti, berekana uburenganzira bwo kubona imiti bigeze bama. Noneho ikindi cya kabiri mugire kuko umucamanza yaravuze yuko ngo nanaho bigaragaye yuko ngo nivujije ngo nsubizwe amafaranga, noneho mugende mujye Faisal murebe inshuro naba narivuje ku giti cyanjye, cyangwa nanjye nubwo fagitire zimwe nazitanze nazo mfite, ariko ari izo mfite zigaragaza ko nivuje. Ni mu mbenzi bahe muzirebe fagitire mfite ko nivuje, none nimurangiza uwo muntu uwo muyobozi wa Faisal mugomba kujya gute, agomba kubiryozwa, ndetse n'umuyobozi wa RCCB agomba kubiryozwa, n'abacamanza bashingiye kuri raporo y'imimbano, kandi byarashokaga ko bari gusesengura bakavuga ati niba umuyobozi wa Faisal avuga ko twajya mu gereka avurirwa kuki, yakirwa kuki. Abacamanza bari bakagombye kubisobanura, cyangwa se bakabaza RCCB niba se mumuvuriza kuki, bakagaragaza ikintu bamvurizaho, ikintu nshobora kujyana Faisal nkakirwa nkavurwa, ikintu nshobora kujyana mu mafarumasi nkakirwa nkabona imiti, icyo kintu bakakigaragaza. Ntabyo bigeze bagaragaza rero kugera n'ubu ngubu, nta rwego n'ubu na rumwe nari nabona, nta rwari rwagera hano, nta rwari rwagera hano, nta muntu, nta n'uwari wamamagara, bari bazi kumvana mu modoka bakanjyana hariya, kumvana mu muhanda nyine bakanjyana hariya iyi Kacyiru, bari bazi ngo gufata ibyemezo ngo byo kujya gute, ngo byo kunjyana ngo Indera. None se mbere yo kuvuga ngo baragira ngo baranjyana inuza Indera, niba hano mfite nuza, mfite amafagitire, mfite ordinance zaho, nkaba nta hantu nshobora kujya ngo mfate imiti, bwo baranjyana none bahindura imiti nsanzwe mfata. Imiti nsanzwe mfata ndaguhinduka bwo baranjyana noneho imiti ihinduke. Kucyo ngo batavuze ati
ntihagaragazwe uburenganzira bumwemerera gufata imiti ajye muri farumasi ayifate, ntihagaragazwe uburenganzira bumwemerera kujya kwivuza. Eric, icyumvikana ni uko ubwo bagusomeraga amarangamutima yawe yahise agukurira kuba wafata umwanzuro ukomeye. Iyo si fagitire yanjye niyishyuriye. Hari ubwo umucamanza yigeze avuga ati n'amafaranga ugomba kuyasubizwa, iyi si yindi niyishyuriye. Hari ubwo yigeze avuga ati amafaranga byibura wiyishyuriye ugomba kujya gute, ugomba kuyasubizwa. Ibyo byose si yagize gute, si yabyirengagije. Hari ikintu yigeze agira gute, hari ikintu yigeze abikoraho. Nta kintu yigeze abikoraho n'iki na kimwe, habe n'iki na kimwe rwose, nta kintu bigeze babikoraho, nta kintu bigeze babikoraho rwose. Subona noza igipapuro nashyiriyeho umuvunyi ngo ajye kunyishyuriza amafaranga y'amafagitire, anabansabire kubona uburenganzira bwo kubona imiti, anabansabire n'uburenganzira bwo kuvurwa, n'inyuma nushaka unagihindure nabwo urajya gute, nabwo urabibona. Okay, none se niba bavuga ngo baramvuza, izi si fagitire za Faisal, zirebe ni fagitire za Faisal, uretse iyo y'imbere n'iy'Indera nayo nijye wayiyishyuriye, ariko izo zindi zisuzume ni za Faisal, kandi amarojinali n'ayabahaye barayafite. Bo basigaranye original, amarojinali barayafite, ariko nubwo bayafite izi ni fagitire ubwazo zibigaragaza, zirebe. Ariko mu cyemezo cy'urukiko naho bigeze bategeka ati n'amafaranga wakoresheje ugomba kuyasubizwa, naho bigeze babitegeka. Izo zose dore ni fagitire, dore n'iyi ngiyi ni fagitire y'ibihumbi 50 na bingahe. Izo zose ni fagitire, izo zose ni fagitire rwose. Wagiye ugura ibikoresho byinshi byagiye bigukoreshwaho kandi byategetswe. Dore noneho urabona yanuza ya raporo nakubwiraga ya Faisal igaragaza ko nangiritse umutwe ku kigero cya 15 cy'ubumuga, ariko ugomba kuvurwa amezi 3 ngakira. Icyo cy'imbere nicyo babashyizeho mwirondoro wanjye, dore inuzanyamukuru niyo ngiyo. Ubibona partial incapacity of 15, ubumuga bwa 15 ugomba kuvurwa amezi 3 bukarangira. Bukarangira, ntabwo byigeze biba. Iyo ngiyo noneho nayo yirebe ni ya yindi ya mirongo y'ubumuga bwa 40 nari kugira bwonyine, dore ubumuga nibwo nari kugira bwa 45. Mu gihe uza kuba iyo nza kuvura nibwo nari kugira. Ubu ngubu ikigero kigeze kuri 80%. Ikigero bw'ingingo ni 59%. Ubw'umutwe ni 80. 59%, ubw'umutwe ni 80. Ubw'ingingo ari ikiro cya gatatu cy'ubumuga niko mbona hano handitse. Abangaba rero ni abaganga bashyirwa na Minisitiri w'Ubuzima, akanama kuko abaganga katavuguruzwa kagahagararirwa na MCPD. Urabona yuko urupapuro rwa MCPD dore nga cya kigo gigara bamugaye, dore ni kayita nahawe, dore ni kayita nahawe nkuko abandi bafite ubumuga budakira bayihawe, dore ngiyo ni NCDP. Dore wa muganga warazisi wavuze yuko ngo nta burwayi mfite, dore nguyu niwe wari uhagarariye aka kanama akemeza ko mfite ubumuga bwa 59 budakira. Urabona yuko ari nga, urabona n'umuyobozi wa MCPD nyine, urabona yuko nawe wari uhagarariye ako kanama, akaba yitwa Ndayisaba Emmanuel. Ndayisaba Emmanuel. Kandi ubumuga ndago bugira gute, ndago buvuguruzwa. Noneho urabona bwa bundi RCC byagiye gusaba, dore ngubu bayigira. Urabona ahantu handitse ubumuga bwo mu mutwe bwa 80 irabyanga, irongera isubirayo ihindura undi muganga, ijyana n'igipapuro cyayo, dore ngiki dore yajyanye Indera irangije, dore ngubu uwo muganga wundi nawe barahuza biza bisa. Noneho rero basabye ngo na Minisitiri ashyira ako kanama k'abaganga. Ndabona iki ngiki kivuga kuri 80%. Ni iki ngiki ni bimwe iki cyarabaye muri 2017. Muri 2019 basubiyeyo nabwo basanga nabwo ni 80%. Ndago buhinduka barabyanga. Ubwo rero urukiko dore ngaha soma uyu mwanzo yaneko yahinduwe nyine, dore icyemezo cyayo ngiki hera hano, yaneko yahinduwe. Icyemezo cy'urukiko rutegetse Minisiteri y'Ubuzima Minisante gushyiraho akanama
k'abaganga ku buryo bwihuse kagomba kugaragaza ubumuga bwo mu mutwe n'ubw'umubiri Twagiramungu Eric afite n'aho agomba kuvurizwa. Ndabona barabitangaje ubwo basabaga ko bagomba gushyira ku kanama ari nabwo ahangaha ni naho berekanaga ubumuga bw'abaganga banjye. Dore ngaha berekanaga ko ari 80 bwo mu mutwe bw'abaganga banjye, bakerekana n'ubumuga bwa 59. noneho hashyirwaho akanama. Urabona noneho rero nuramukubonye hano impamvu ari byo mbabwira. Dore inteko y'abacamanza n'ingiyi mwari igiye kudutandukanya ngo mabwe amafaranga nimenye, niyo yari igiye kudutandukanya. Kiriya umuyobozi wa cya kigo asaba Samugege ngo nayihindure aze guca urubanza, noneho abangumisha ngo bakomeze bamvuze. Urabona yuko iyo nteko urayibona. Noneho dore yari iyobowe na Samugege yaciye urubanza bwa nyuma. Dore ni iyi ngiyi yaciye urubanza bwa nyuma. Dore ni iyo ngiyo, urabona yuko iyi ngiyi itandukanye n'iyo ngiyo yaciye urubanza bwa nyuma. Ndikubona na Samurugege ariho. Niyo wategetse ko agomba gukomeza kumvuza ubuzima bwanjye bwose, bakamviza Faisal no mu bitaro by'Indira, bakamana uburenganzira bwo gukora imiti yose nandikiwe n'abaganga, bakazamviza n'ahandi hose hagenwe n'abo baganga, bakazamvurizayo. Hano ndabona handitseho ngo kuba ahanga kuri 30 bari bavuze ko ngo uru rukiko rutegetse RSSB ko igomba gukomeza kukuvuza indwara zose zikomoka ku mpanuka yagize y'akazi yo kuwa 23 z'ukwa 11/2012 zirimo akaguru, urwasaya, gusimbura amenyo, indwara zo mu mutwe kuva hagiriye impanuka y'akazi yo kuwa 23 z'ukwa 11/2012 no kugurirwa imiti yose yandikiwe na muganga kubera ubwo bumuga. Kandi ibyo bintu bavuze ko bitigeze biba imiti ariyo batigeze baguha n'uburenganzira bwo kujya kuvurwa, n'uburenganzira bwo kujya kuvurwa. Dore ngubu bajya babutanze bashyizeho amezi 3 yonyine gusa, amezi 3 yonyine ko ariyo Faisal iri bunyakire itazongera kunyakira. Ni amezi 3 bashyizeho. Urabona ko amezi 3 bashyizeho. Urabona ko bashyizeho amezi 3. Ni amezi 3 bashyizeho yonyine. Ubwo papo rwarangiye n'abaganga banjye ngize gute n'ababonye, kuko ariko bashyizeho igihe gitoya rwarangiye n'ababonye. Nose ubundi ubwo buheruka kujya kwivuza ryari? Dore naha ngaha, dore noneho umwavukange ubwo yabasabaga ngo bashyire mu bikorwa icyemezo cy'urukiko cyo ku burenganzira bwo kujya kuvurwa. Reba itariki yabandikiyeho. Yabandikiye ku itariki 17/12/2020. Abasaba kubashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko, anabibutsa n'itegeko ari bushingireho abarega nibaramuka batabikoze uraribona aho ngaho ingingo yababwiye ari bushingireho. None ngubwo aho ngaho iyo baruwa bakimara kuyibona, icyo twari dutegereje ko bari guhita bashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko, none bakamurenganzira bwo kujya kuvurwa n'uburenganzira bwo kubona imiti. Ubwo ikibazo kikaba kirarangiye. Bamaze gusubiza iyi baruwa rero, none dore baruwa bashubije, aribwo umwavoka yitaga atanga ikirego. Urebe baruwa bashubije. Handitseho ko iyi baruwa yanditswe kwa 11 tariki 11 z'ukwa 2021. Witwa Brigitte Mukandori niwe wabandikiye nyine basaba ko bashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko, batashyira mu bikorwa tukabarega. Maître Brigitte Mukandori yari maître wawe, niwe wakuburaniraga, yari umwavoka wawe. Uyu wanditse iyi baruwa nta nimwe aramburanira, ariko nyine nawe n'umunyamategeko nyine nawe yarebye iby'urukiko rwategetse. RSSB yanditseho ko impamvu ari ugusubiza ibaruwa yanyu. Yaravuze ati, Madame, tumaze gusuzuma neza ibaruwa mwandikiye ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda kuwa 16 z'ukwa 12/2020 musaba kohereza Twagiramungu Eric kuvurwa. Nk'uko mubizi neza kandi bikaba bigaragara ku byangombwa yahawe bimufasha kwivuza, uburenganzira bwo kwivuza bushobora kongerwa iyo bibaye ngombwa. Bityo kugira ngo dushobore kumuha ikindi cyangombwa kimufasha kwivuza, turabasaba kutuzanira raporo ya muganga igaragaza aho uburwayi bwe bugeze, kandi ubwo bwanjye budakira babuzi. Ubundi buvuzi akeneye kongera guhabwa n'igihe ubwo buvuzi buzamara. Turabamenyesha kandi ko habaye hari amafaranga Twagiramungu Eric yakoresheje yivuza ibifitanye isano n'impanuka y'akazi
iyo mpanuka ngo wagize akwiriye kuzana inyemezabwishyu z'umwimerere na ordonnance za muganga kugira ngo ayasubizwe. Mugire amahoro. Mujawamariya Yvonne ni umuyobozi ushinzwe pansiyo n'ibigenerwa abantu bamugaye batarageze za bukuru, bataragera mu zabukuru, batarageza mu zabukuru, bahita babikumenyesha, abamenyesha n'uhagarariye ikigo gishinzwe ubwiteganyirize mu Rwanda mu karere ka Nyarugenge. Ndi kubona byose hano uko byanditse, uri kubona byose uko byanditse. None iyo raporo ya muganga barayinsaba, nafite uburenganzira bwo kumugeraho. None se raporo ya muganga ushaka kwenda gute utishyuye ngo umugereho? Iyo raporo ushobora kuyibona kugira ngo ugere ku muganga nuko uba wishyuye, none wangiza ukamugeraho ukawamwaka iyo raporo. None se ubundi bwo ndamwaka raporo iraza isimbure raporo y'akanama k'abaganga kashyizweho na nuza na minisitiri, iyo raporo iraza igasimbure. None se ubundi bwo ibyo urukiko rwabategetse ahubwo rwigeze ruvuga yuko bazajya bamvuza ariko natanze iyo raporo, kandi raporo yarakorewe rimwe, harashyizwe akanama k'abaganga kagaragaza ko uburwayi bwanjye budakira, none baranyaka raporo y'ikize, baranyaka raporo y'iki? None se kunyaka raporo bamaye uburenganzira bwo kujya kwa muganga, none iyo raporo bakayinsaba, kandi ko n'ubundi ako kanama kagiye gushyirwaho raporo z'abaganga zihari ariko batazemera. Ako kanama bajya kugashyiraho raporo z'abaganga zihari ariko ati ntabwo tuzemera, nimushyire akanama k'abaganga kajyeho, nikamera kujyaho ubwo nyine iyo raporo yako nigiri bugenderweho, ari nawe urukiko rwategetse ati gukomeza mukamuvuza. Nabonye ni nako kanama karagiyeho kakagaragaza ko uburwayi bwanjye budakira. Kandi none ndago niyo raporo ya muganga wanjye yaza, ndago yavuguza raporo y'ako kanama, kuko raporo y'umuganga umwe ndago ivuguza raporo y'akanama, kandi ako kanama kashyizwe na Minisiteri y'Ubuzima, na Minisiteri y'Ubuzima. None urukiko ni nayo mpamvu ni nako rwagendeyeho rubategeka ati ngo gukomeza mukamuvuza ubuzima bwe bwose, niba izi miliyoni 100 muzishaka nimuzigumane, nanjye nibazigumane, bashyire hasi, bameze uburenganzira bwo kujya Faisal kuvurwa, n'uburenganzira bwo kubona imiti n'igihe noherejwe hanze, nabyo babikore. Nakuvuga ngo amafaranga ngo yadushiranye, kuko nibo bazaba bayamvuje, musingi uzaba wayijereye, ntabwo ari uzaba wayajeze. Ariko niba batabishoboye, ari nabyo twari twasabye urukiko, nimabwe ayo mafaranga, ndagiza nimenye, nashira nimenye mbenzi ngo ni ngewe ngenyine, umenye ko byarangiye, menye ko byarangiye, menye ngo nta wundi muntu umenye. Nkuko hano hanze hari abandi bantu mubona bose badafite abantu babavuza, ariko bakavuga ati reka dutuze kuko nta muntu ugomba kutuvuza, nta ugomba kutumenyera. Ariko ngewe niba bagomba kumvuza, ndagwo kumvuza ari ubufasha bw'umuntu bamwe, ni ubwishingizi bwanjye kuko narakoraga, kandi noneho natwe amafaranga y'ubwishingizi. None gute bashobora kuvuga ngo baranyuranya n'icyemezo cy'urukiko? Icyemezo cy'urukiko no cyateka gukomeza kumvuza ubuzima bwanjye bwose no kumurenganzira bwo kubona imiti. Kwe cyangwa ngo njye kuzana raporo ya muganga, raporo ya muganga ndayizana nafite ububasha bwo kumugeraho, nese njye nafite ububasha bwo kugera ku muganga nkajya kwirirwa mbasaba iki? Kandi none bazi yuko ngize gute, bazi yuko nari ndi no mu cyiciro cya mbere, ubundi mu cyiciro cya gatatu, nari ndi mu cyiciro cya gatatu, mbikosore, nari ndi mu cyiciro cya gatatu cy'abishoboye, ubundi mu cyiciro cya mbere cy'abantu batishoboye. Gute bambwira ngo genda ujye Faisal ngo ujye kutuzanira raporo ya muganga? Raporo ya muganga sarayima natishyuye, waba utishyuye se ukagera ku muganga, kandi kugira ngo ujye ku muganga kujya kwese ukamwishyurira, wamara kumwishyurira ukajya muri ofisi y'abadogiteri ugahereza yanuza, ugahereza ya fagitire bakayisikana ikagera ku muganga, umuganga akayibona agahita atanga raporo y'uburyo abarwayi bagiye kwinjira, kuko ndagushaka kujya ku muganga kandi utishyuye. Eric, nyuma yaho urukiko rusomye imyanzuro, aya mafagitire yose nayaberetse, bakavuga ko ikirego cyawe kidafite ishingiro byose, kandi utaranaburanye ugafata uriya mwanzuro. Uyu munsi ufite uwe mwanzuro, nyuma y'uriya mwanzuro wafashe bikaza kurangira ibyo wifuzaga bitabaye. umuvunyi yarambwiye ngo kereka ngo ni ibaruwa yanshubije ngo kereka ngo nindeka ngo bakamvuriza ngo mu bitaro ngo byoroheje ngo bitategetswe n'urukiko, ngo kuko ngo n'umuyobozi ngo wakiriya kigo ngo ndagwavurirwa Faisal, kandi ubwishingizi bw'umuyobozi wa RCSB bw'indwara zisanzwe butandukanye n'ubwishingizi bw'impanuka y'akazi, biratandukanye. Iyo mu bw'impanuka y'akazi hari uburyo bigenwa, hari ibyo ngomba gukorerwa, kandi noneho niyo haba hari icyo urukiko rwarategetse, RCSB ibona ko itagomba kukinkorera, igomba kugikora kuko byategetswe n'urukiko. Ubu ngubu uyu munsi ufite izihe ngamba, ufite n'icyo ugiye gukora nyuma yaho ubwo wafataga umwanzuro wo kujya mu muhanda ntibikunde bikaza kurangira nta n'umwe uje hano, ufitiye gahunda ubu ngubu? Nuza gahunda mfite ubu ngubu
ahubwo mwanangurira n'ubuvugizi nkeneye kubona amafaranga, namara kubona amafaranga yo kugura umupira wanditseho ngo Rwanda uzagira ubutabera ryari. Wumvise? Nkeneye kubona amafaranga yo kugura umupira wanditseho ngo Rwanda uzagira ubutabera ryari. Noneho bakandikaho ngo Rwanda uzagira uburenganzira bwa muntu ryari. Bakandikaho ngo Rwanda ihangane nkubaze kuko nta wundi wo kubaza, kuko nakabajije Perezida wa Repubulika, hari abambwiye ko nzapfa namugezeho. Uwo mupira nkawambara narangiza nkiyahura ariwo nambaye. Usibye ko munkoreye n'ubuvugizi amafaranga nkayabona nta nubwo ari menshi, nibaza ko umupira utarenze 15,000. Nibaza ko utarenze 15,000. Ari umuntu wambwiye ati kugira ni 15,000 kugira ngo ube wawubona. Ariko niyo natajya n'abantu mbona ngo bayame, ngomba guca mu nzira zose ayo mafaranga nshobora kuyabona. Niyo natanga telefone yanjye yavamo, nkuko natanze intebe, nta ntebe mfite muri so mwabibonye, mwivuza nkatanga intebe nkahangana no kwishyura umuntu nyitaho. Ubu nabyo byararangiye, ndabwo ngifite ubushobozi bwo kwishyura umuntu nyitaho. Uwo mupira niwo nshaka kubona, nangiza nkabona n'iriya kopi y'urukiko, yo ndajya kuyireba ejo. Narangiza uwo mupira niwo ngomba kwiyahura nambaye. Uracyakomeye kuri cya cyemezo cyo kuba wakiyahura? Uretse ko muri minsi ndi kurwana nabyo ngo mbanze mbone uwo mupira, mbanze mbone n'iriya kopi, nyishyikirize RIB ku buryo hatazabaho comment zo kuvuga ngo ndago yigeze yanga kurenganurwa na leta, ndago yigeze yanga kurenganurwa n'igihugu, ati afashe icyemezo kumurenganura bitaranze kugira ngo atazavuga ngo sibyanze. Nimara bita niyahura, ubundi bwo umuyobozi wa Faisal ari nawe nyirabayazana, niwe nyirabayazana, kuko nubwo abacamanza bagize bandenganyije, ariko iyo raporo niyo buririyeho. Iyi dahaba ubwo yenda nakuba yenda ndimo kureba ikindi kintu buririyeho, yenda ngo nako gifite ishingiro, ariko kurira kuri raporo y'imimbano sinshobora kuyemera, ko baranze ko mburana. Ibyo ni ibintu bibiri nashobora kwemera. Ubwo rero nukuvuga ngo ndimo gushakisha ayo mafaranga, nabona mugira neza akayama, ariko agomba kuboneka. Nahaboneka umugira neza akayama, atayama umutima wanjye cyonse nuko numva yuko agomba kuboneka. Ariko umupira ngomba kwiyahura nambaye uvuga ngo Rwanda uzagira ubutabera ryari, Rwanda uzagira uburenganzira bwa muntu ryari, Rwanda nyemerera nkubaze kuko nta wundi mfiteho kubaza. Uwo nakabajije Perezida wa Repubulika, hari abambwiye ko nzapfa namugezeho. Ariko iyo kopi mara kuyifata nyishyikiriza RIB, nshakisha uwo mupira, mpita mfata icyemezo. Kuko harimo nk'abantu bashobora kuvuga ati kumva ngo umuntu ngo yakwiyahura. Umuntu waba uri mu bihe nk'ibyo ndimo kumubwira kuvuga ngo kwiyahura nicyo kintu cyiza kimeze nka zahabu kiri imbere ye kurenza uko yakomeza gukorerwa iyicwa rubozo byitwa ngo ariho. Kwiyahura kwanjye bindutira gukomeza gukorerwa iyicwa rubozo ndiho. None se wambwira ngo iki? Perezida wa Repubulika mu by'ukuri ndago ubu ngubu mvuga ngo iyi saha yakabaye kureba ikibazo cyanjye, abafite inshingano nyinshi cyane, ari nayo mpamvu ashyiraho inzego zitandukanye. Kandi izo nzego zitandukanye akavuga ati muhabwe byose, muhabwe amamodoka, muhabwe amafaranga, mugire imibereho, mubone byose, icyo mushatse mukibone, ariko nanjye murebere abaturage banjye. Umuturage uri mu mudugudu natari bugereho, nagira ikibazo, za nzego zibishinzwe zibe zamugezeho. Ubu se sindi mu murenganya, ariko se noneho izindi nzego ze hari wari wagera hano? Nta muntu wari wahagera. Nese izo nzego si zihari, none se zibereye iki? Mu mudugudu we nta kintu baragufasha? Mu mudugudu bamfasha iki? Yende mu mudugudu ku kibazo cyanjye, ku kibiranye n'ikibazo cyanjye, mu mudugudu ntacyo bamfasha. Uretse mu mudugudu yenda kuba nagenda nkavuga ati naburaye, nabwiriwe, bagashaka uburyo bamineza icyo kurya, ariko ikibazo cyanjye mu mudugudu ndarwo yanakizamo. Barakizi se base? Mu mudugudu se?
mu mudugudu nkeka yuko ntacyo bazi, ariko niba bakizi ntabwo umudugudu bakizamo. Iki kibazo cyanjye umudugudu ni gute yaza gukemura ikibazo kireba leta kandi none kiri mu nzego zo hejuru kitari hasi? Umudugudu ko zaza kugukiranwa n'umuturage mugenzi wawe, umudugudu yagukiranwa na leta? Ntabwo yagukiranwa na leta. Mu mudugudu, mu kagari, mu murenge, icyo bamfasha ni ukugira ngo avuga ngo naburaye, ni ukugira ngo avuga ngo ndashonje, bakagikemura. Ariko iki kibazo cyanjye kindi ntabwo umudugudu rwose, mu mudugudu kwaba ari ukubarenganya, mu murenge, mu karere kwaba ari ukubarenganya. Ubundi umudugudu witwa ngo iki? Umudugudu bawita Muhororo. Bawita Muhororo. Kwaba ari ukubarenganya mu mudugudu rwose. Akagari ka Kagugu. Umurenge Kinyinya. Ngo ni muri Gasabo. Ni muri Gasabo. Umudugudu ku mudugudu, ku kagari, ku murenge, ikibazo bakemura ni ukugenda nkabwira ngo naburaye, ni ukugenda nkabwira ni hari aho nshaka kujya nta tike mfite, kandi ibyo ngibyo byose baranabikora, nubwo batamenya ngo yenda buri munsi waburaye, ariko ibyo byo baranabikora rwose. Kandi ikindi cya kabiri, nta nubwo n'ibijyanye n'imibereho ntabwo nshoboye kurya ibiryo byose, kubera wabonye yuko abaganga bagaragaje ko se yarwangiritse n'amenyo. urumva yenda hano hashobora kuboneka imyumbati n'ibishyimbo, icyo genda burara. Hashobora kuboneka yenda nukuvuga ngo ni urugero ibirayi n'ibishyimbo, icyo genda burara. Ntugusaba guteka inuza icyo gitoki bagashyiramo inyanya bakakinomba bagakora isosi. Ibyo bikomeye sinshobora kubirya. Kandi nukuvuga ngo ibyuke ko bwategetse bibaye bikorwa nkavurwa. Ubu ngubu inuza ubushobozi bwanjye bwakabaye buzamuka, ariko kubera bidakorwa ubushobozi bwanjye ubu ngubu nta kintu na kimwe nshoboye kwikorera. Mbese muri make nta n'ikintu na kimwe wakora? Nta kintu na kimwe nakora. N'umuntu wanyitagaho ubu ngubu reba ukuntu hano hasa, ntabwo ngubu mfite ubushobozi bwo ubu ngubu ubushobozi bwararangiye, ndamureka aragenda. Kandi mu ntuza mu bijyanye n'ubwishingizi bw'impanuka y'akazi ikomoka ku mpanuka, iyo abaganga bagaragaje ko nta kintu ushoboye kwikorera, ugenerwa umuntu ukwitaho. Kumukugenera ndagwa kubwira ngo dore uyu muntu ngo gende ajya kwitaho, bakugenera ibintu byo kubona umuntu kwitaho. Dore hano iki gikakira bivuga mu bihe ngibi ndimo nakoresheje ibyuma nsimburangingo, ibyuma nyunganirangingo, ubumuga budatezuka n'ubudakira, ngomba kugenerwa umuntu unyitaho. Ubu nawe mfite, nta n'ubigeze bangenera, nabashe no kwirwanaho. Ubu ngubu none n'ubushobozi bwararangiye, nta bushobozi ngifite. Aha ngaha wavugaga handitse ngo iyo habaye ubumuga budatezuka, ikigereranyo cy'ubumuga kizwi, no mu gihe bibaye ngombwa ko wagize impanuka akenera umuntu umwitaho buri gihe, niyo bibaye ngombwa ko akoresha ibyuma nsimburangingo cyangwa ari byo byibi n'ibirimo hano, uwo muntu ugomba kumuhabwa. Ufitemo ibyuma mu kaguru, uwo muntu ugomba kumuhabwa. None nawe nahawe, ibaze kwiyitaho nkashaka uwo muntu, noneho inuza ubushobozi bukajyaho burangira. Noneho wibaze, wabonye hariya ze mwerekeza na turiya tuntu mwereka, wabonye ko hano inuza ndebera nuza pampa abaganga bagaragaje ko nzajya nkoresha. Pampa bagaragaje ko nzajya nkoresha 90 eshatu ku munsi, ubwo ni 90 mu kwezi. Pampa nka sigura igihumbi. Ibaze kuvaho urubanza rwasomewe muri 2019 bakaba nta nimwe bakaba batebangurira na PS n'imwe, kandi ku munsi nkoresha za 3. Kugeza uyu munsi wa none izo maze gukoresha zihagaze hagati ya 1,300,000 na 1,400,000. Nta nimwe bari bangurira. Urumva uko kugerageza kwirwanaho, kwiyitaho, nta kintu na kimwe. Noneho ubushize nanagiyeyo ndababwira ni nubwo mwanze kumvuza, nimumfashe mungurire imiti nandikiwe n'abaganga. Barambwira ngo ningende nkoreshe ngo Proforma, ngo nyizane, noneho ngo imiti bayingurire. Proforma ndagenda mbereka iyo miti,
maze kubereka iyo miti muri farumasi bakora poroforoma barayimereza, bamaze kuyimereza nyijyanye bahita basanga ni ibihumbi 60 na bingahe niba ari na bitatu, bahita bambwira ngo umuganga ngo kwandikira imiti ihenze gutya ngo ni umusazi, ngo genda uyigurire imiti. Barangije bagira gute? Barangije banga kuyingurira. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo ni ugutegereza iyo nuzi iyo raporo nkayishyikiriza RIB ikajya gufata umuyobozi wa Faisal akagaragaza umuvura twagira mu ngerike mumuvurira ku buhe bwishingizi, babigaragaza ubwishingizi amvuriraho, bagaragaze ngo twagira mu ngerike mperuka kumuvura ryari, bagaragaza igihe mperukira kujya kwivuza ku baganga banjye nuza Dogiteri Bukara na nuza na Kayibanda, babigaragaze icyo gihe mperuka kujya kwivurizayo, abigaragaze. Narangiza bagaragaze n'ikintu bagira gute bameraho imiti ndetse n'uriya mupira, ubundi bwo mwongera nkafata icyemezo cyanjye, nta kindi ngiye ngomba gukora, ubu ngiye guhaguka nirwaneho iminsi mikeya, ariko nimara kwirwanaho nagize mfata icyo cyemezo, kuko ndagwakorerwa iyicwa rubozo na leta, nyamara n'uwo wumva wakurengana bakubwira ko uzapfa utamugezeho, nurangiza ngo gukomeze ngo watinya kwiyahura wiyahura rimwe, niyo unariwe uraribwa minota mike bikarangira, ariko bitandukanye no gukomeza gukorerwa iyicwa rubozo na leta kurinda upfuye. Ko nta muntu wari wagera hano, nuko Perezida wa Repubulika atashyizeho inzego zigomba kurebera abaturage, ntabwo bahembwa, lisansi bakoresha ni iyabo. Hari abantu benshi nabonye babyandika muri comment bavuga ko ibyo ngibyo biterwa ngo n'ikibazo ufite cyo mu mutwe. Ikibazo mfite wababwira icyo abo bantu batekereza gutyo? Icyo nababwira kuva muri 2012 kugera saa hingiye ngo miterwa n'ikibazo cyo mu mutwe. Ntabwo miterwa n'ikibazo cyo mu mutwe, biterwa n'iyicwa rubozo ritarangira. Mubambwirire, ntabwo biterwa n'ikibazo cyo mu mutwe, ahubwo biterwa n'iyicwa rubozo ritarangira. Kuko nta mfite icyo kibazo nyeneye kubungabungwa, wumvise, nyenewe guhabwa ibyo urukiko rwategetse, iby'amategeko anyemerera. Barabimaye, ubundi ikibazo cyanjye ko mucyumvise ubu ngubu, ibaze kuva muri 2012 mwari gwicwa rubozo na leta, ikibazo cyanjye mukamucyumvise ubu ngubu, ko mutari mwaracyumvise. Ubu ngubu nuko mbona noneho bakanambwira ngo ubutegereje yuko ngo azakurenganura Perezida wa Repubulika atuzapfuta mubonye. Nicyo ngicyo kumva yuko nzapfa namubonye, ndavuga ati n'undi ntacyo ndindiriye, nakwigendera ko n'undi ngo nawe nzabona. Ntabwo mbiterwa n'icyo kibazo, biterwa n'icwa rubozo ritarangira. Ureba muri kamera y'Imbarutso ya Demokarasi, gira icyo usaba His Excellency Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, gira icyo umusaba kimwe. Kugira icyo musaba biragoye. Impamvu bigoye ni iyihe? Ntabwo bashobora kwemera ko amenya ko hari umuturage wakorewe iyicwa rubozo rikamuviramo ubumuga bukabije kandi akabikorerwa n'inzego za leta, atari umuturage mugenzi we. Icyo kintu ntabwo ashobora kwemera yuko akimenya. Urumva ashobora kwemera yuko ngo umuturage ngo yakorewe iyicwa rubozo rimuviramo ubumuga bukabije butamwemera kugira icyo yitaho, yakorewe akarengane, bamukoreye iyicwa rubozo abura umuntu umurenganura. Urumva icyo kintu bashobora kwemera ko kimugeraho. Icyakora cyo yenda ko mubishyira ku mbuga nkoranyambaga, aramutse abimenye iki kibazo gihabwa umurongo, bakareka kwirirwa bakuburabuza bagukora ibintu by'ibi. Icyo mushakaho namfashe mugereho, mubwire ikibazo cyanjye, nasanga narengana amane yihanukiriye by'intangarugero, n'abandi banyarwanda bazabirebereho, amane yihanukiriye by'intangarugero byo kugira byo kumutesha umwanya. Ariko nanjye nasanga ndengana, abandenganyije mbone babihaniwe, mbone babiryojejwe. Kuko saha iyi ngiyi nawe ari waryozwa kunkorera iyicarubozo rikamviramo ubumuga bw'ingingo bukabije bwa 59% nk'uko wabibonye, nubwo mu mutwe bwa 80, nubwo mu mutwe bwa 80. Saha iyi ngiyi nta muntu wari wabihanirwa, habe n'uyu muganga ikigo cyagendeho kivuga yuko ngo yababujije kumvuza ngo ko ndatarwaye, yashyizwe muri ako kanama yemeza ko mfite ubumuga bwa bundi bwa 59. Nawe ntabwo yigeze hano, yari muri RSSB, nawe ntabwo yigeze hano. Saha iyi ngiyi afite n'inuza n'ivuriro.
sayingi bakaba mwambura ikarita y'ubudogiteri bakaba bayimwambura bakavuga ati ndagwemeye kuba umuganga indangagaciro z'Abanyarwanda ndaguzujuje. Ariko icyo nsaba Perezida wa Repubulika, niba adashoboye kundenganura nanjye nandeke abuze inzego ze, niba nemeye kwiyahura mbyemererwe, kuko gukorerwa iyicwarubozo na leta njyewe ni bibi kuri njye kurenza kwiyahura. Nibandeke niba badashoboye kundenganura. Sije ko Perezida wa Repubulika ashaka kwemera ko akimenya, yetse yuko yenda bimaze iminsi bica ku mbuga nkoranyambaga, yenda ashobora kubimenya, ashobora kumenya, yenda akavuga ati nimugende munzanire uriya muturage menye ikibazo cye. Ikindi cya kabiri, Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga namanuka abaza inteko y'abacamanza kubera iki mwanze ko twagira Mugerike aburana, kandi namwe kandi kiriya kigo cyeta kindega twaraburanye kuri iki ngiye nyirega bakanga yuko mburana, bamwereke niba naraburanye aho nasinye, nibarangiza bagire bamubwiye niba nataraburanye impamvu yatumye naburana. Ibyo ni Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga mbwira. Ribu nawe nijye Faisal ibaza umudogiteri wa Faisal twagira Mugereke namwakira mukamuvura, mumuvurira kuki meruka kumuvura ryari? Ubwo aho ni ku ruhande rwa Ribu. Ubwo nyine ijye Faisal ibaza uriya muyobozi, Samugege nawe abaza inteko y'abacamanza iburana impamvu banze ko mburana, bakagenda no ku gipapuro nyandiko mimbano. Perezida wa Repubulika nawe namamagare mugeza akarengane kanjye narangiza ndenganure. Kandi Perezida wa Repubulika namwandikiye, ubuse ko namwandikiye ibaruwa bigeze batumira imugeraho, nyishaka hano nyikwereke imyaka imaze, kaze nyishaka nyikwereke bigeze batumira imugeraho. Inshuti bakunzi b'Imbarutso ya Demokarasi, murabona ko ndebera ukwezi Perezida wa Repubulika namwandikiye, ndebera ukwezi ryo ikashe ni yawe. Tariki 12 z'ukwezi kwa kabiri 2020 handitseho na kashe ko byakiriwe mu biro bya Perezida wa Repubulika niho nigiriye. None iyi baruwa batumye imugeraho, none yaramugezeho kuki natashubijwe, kuki batashubije niba yaramugezeho? Uretse kwenda ku mbuga nkoranyambaga ashobora kubibona, ariko ndamusabye niba byumva naramuka agize abibonye, njyewe amamagare ambwire ngende mwereka akarengane kanjye, mwereke n'ibimenyetso, nasanga ndengana andenganure, nasanga narengana amane by'intangarugero byo kumutesha umwanya n'abandi bose babirebereho. Amane by'intangarugero amanisha igihano kiruta ibindi mu gihugu, amanisha igihano kiruta ibindi mu gihugu. Nasanga nta karengane mfite amanisha igihano kiruta ibindi mu gihugu, ariko nasanga ndengana nanjye ndenganure. Kuko byonyine kuba iriya nteko y'abacamanza yaravuze ati ahabwe miliyoni 100 yimenye, noneho yarangiza igahindurwa ntihagaragare n'impamvu bayihinduye, ntabwo gizagaragaza impamvu bayihinduye. Ako ni akarengane. Inteko ije n'ibyo yemeje ntabwo byigeze bikorwa kugera n'uyu munsi. Ariko Ribu nijye Faisal ifatura muyobozi wa Faisal nyirabayazana, wemera kuvura twagira Mugereke ugakora inyandiko ijya mu rukiko gute ugakora inyandiko ijya mu rukiko kumuvura, umuvurira kuki? Yerekana ubwo bwishingiza mvuriraho n'igihe beruka kumvurira. Njye meruka ku muganga wanjye mbere ya 2017 nabwo niyishyurira. Ubundi bw'ikindi gihe nagiye Faisal nabonanaga n'abandi bantu batari abaganga banjye, ariko igihe cyo kubonana n'abaganga banjye nabuze ubushobozi. Ikindi noneho Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga nawe nabyumva, nawe asaba inteko y'abacamanza mugaragaza impamvu yanze ko mburana. Nawe niyumva yuko arimo gukora Perezida wa Repubulika, arimo no gutera n'ikirenge mu cya Perezida wa Repubulika, arimo kumukorera ibyo yamushyiriyeho, ibyo ashaka, yongera ahamagaza urubanza bamereze mburane, none nsindwe naburanye. Nsindwe naburanye. Reka ikiganiro cyacu tugisoreza hanga. Ndakeka umuntu niba afite umutima mu byo yahawe kuba yakora, akorera abaturage, akorera rubanda, ari nk'umuyobozi, afite ibyo ashinzwe akaba atari kubikemura iki kiganiro kandi kikaba kimureba, hari icyo yakora. Bakunzi b'Imbarutso ya Demokarasi, reka mbabwire ngo aka kanya mureke dukore fundraising kuri Twagiramungu Eric. Ariko nyene n'uwo mupira uwo mupira nyene no mushozi bwo kubona umupira, kuko ngomba kongera gukora cya gikorwa mwambaye. Ariko Eric, wenda dukoze fundraising mu gihugu, hanze y'igihugu, abantu aho bari bagiye batandukanye, tukaba twabona amafaranga yo kuba twakuvuza, tukagerageza kuba twakwitaho. Ndakeka icyo cyifuzo cyangwa icyo watekereje gukora waba ugihagaritsemo gato, tukareba ko ubwo bufasha bwaboneka, tukareba ko twagufasha utarize kujya kwiyahura. Watwemerera nk'Imbarutso ya Demokarasi? Mbaye ndimo kubona amafaranga ajyana kwa muganga, kuko nyenera amafaranga
ibihumbi mirongo ine na bibiri n'ibihumbi 54 bya buri kwezi kuri kote y'Indera byo kujyana Indera, 44 na 42 byo kujya Indera, byibura nkakenera n'ibihumbi 60 bya buri kwezi byo kujya Faisal. Byo kujya Faisal. Ibyo bintu biramutse bibaye nizere ko icyo kintu cyo kuvuga ngo wajya kwiyahura, wajya mu muhanda imodoka zikakugonga, hari n'ibinyamakuru ibitangazamakuru bitandukanye nabonye byatangiye kwandika ko ngo ubutaha nujya kwiyahura ngo uzajya kuri presidence akaba ari wowe wiyahurira. Reka twizere ko nibiramuka hari ubufasha bugaragaye cyabubonetse mu gihe leta cyangwa se ababishinzwe bakabaye bagushinzwe uyu munsi, kuko ubu ngubu uri kubarizwa mu bafite ubumuga, kuko ubu ngubu uri mu cyiciro cya gatatu cy'abafite ubumuga, ubw'ingingo ni 59%, ubw'umutwe ni 80%. Bitari ubumuga budasanzwe. Iyo hagiye n'ubwo mutwe bitari ubumuga budasanzwe. Bitari ubumuga budasanzwe. Iyo hajeho ubumuga bwo mu mutwe ndetse n'ubumuga bw'ingingo bitabuba ukomatanyije ugasanga bitari ubumuga budasanzwe. Budasanzwe. Yego. Reka twizere ko wenda ubwo bufasha buramutse bubonye buke gake wahindura icyo cyifuzo cyabwo, ubutaha tukazakubona uri kwishimira ko hari icyakozwe kugira ngo ube uyu munsi cyangwa se igihe kizaza urimo kwishima. Watubwira wenda nimero yawe ya telefone ubufasha bwaboneka ubwo ari bwo bwose bushobora gucaho. Nomero yanjye ya telefone. Nomero yanjye ya telefone. Ni iyi ngiyi. Nomero ya telefone ni 078 24 95 ndakeka ari iyo ngiyi. Nomero yanjye ni iyi ngiyi kandi wabonye ko nanayiguhamagaje. Ni iyi ngiyi dore n'izina ngiri. N'izina ngiri. Yitwa Twagiramungu Eric, nimero ye nayivuze ni 0782 49 55 Reka twizere ko nanuza niwaguha inuza ya banki. Niya banki reka nyiguhe reka nyire mu telefone. muri SMS turaza kwishyira hasi y'ikiganiro kugira ngo buri muntu wese ufite ubufasha ubwo ari bwo bwose ashobora kubugwa kugira ngo igikorwa uri kuvuga ko leta yakurenganyije ukaba warafashe icyemezo cyo kuba wajya kwiyahura, icyo cyemezo wakireka ahubwo ubutaha tukazaza hano tuje gukora success story ivuga ko ibyo byose byabaye bihagarara. Nabanyiretse ariko mukankorera ubuvugizi kwa Perezida wa Repubulika akandenganura, ndetse mugakora n'ubuvugizi kwa Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga n'uwagakurikiranira inteko y'abacamanza, mugakora ubuvugizi muri RIB bagakurikirana uriya muyobozi wa Faisal. Iya konte ndabwo naza kubasha kwikohereza dore niyo ngiyo. Niyo ngiyo ndumva yenda nayo wayibabwira bakayumva. Na kibazo na 03 ni reka nyisubiremo na 03 44 00 ndetse ukongeraho umubare 4 niyo nimero ya konte ya Twagiramungu Eric. Ushobora kuba wamwoherezaho amafaranga wabona cyangwa ubushobozi ubwo ari bwo bwose kugira ngo turebe ko Eric icyemezo yafashe yagihagarika, tukazaza kwishimira ko hari cyakozwe nk'abakunzi b'imbarutso ya demokarasi. Reka tubabwire ko icyo nandimo gusaba ni ukuba ndimo kubona ayo kujya Faisal no kujya Indera, yenda nkaba nihanganiye ibindi nkategeza Perezida wa Repubulika. Byo nambashe kubyanganira, ariko tekereza urushinge rw'Indera rwa 50 na bingahe ubu sinsinzira. Urabona yuko ya miti wabonye hano wabonye ko bama ibinini bya buri kwezi 60 mu gitondo kimwe nimugoroba ikindi kugira ngo nsinzire. Iyi miti yo nayibonye sinshobora gusinzira, ndetse ngaterwa n'urushinge rundinda uburibwe, ariko ubu ngubu ibi byose ndago biheruka dore ntabwo mfite ubushobozi bwo